So baka mbere na mbere Felicitation mugeze ku mikino wanyu muri gikombe cy'amahoro ni match yagenze gute? Okay murakoze ni match yari ikomeye namwe mwabibonye ikipira komeye kiyovu namwe murabibona kandi ikipe twarwanye guhera kuri match ya Lei Retour nago ni match yari yoroshye match dusabye ingufu kumva tactique z'umutoza tukageza ku byaplika mu kibuga nibyo ubona byavuye mira ntsinzi dufite ubu ngubu tukatugeza ku mukino wanyuma tujyane mu kibuga tactique byari iki basabye iki kuko twatangiye tubona imita ya mbere mu kibuga babarushije mu mita ya kabiri musanga bahinduye mukinye mu mpande ubwo birumvikana newe na barafinda ndetse na Ombarenga byari bimeze bite mu kibuga tactique ko mu mutoza basabaga iki okay muri mita ya mbere twabanje gukina block twabanje gukina broke ho hagati kugira ngo ikipe itatunyuramo ngibona ama okazio muri deuxième mitat twagombaga kwataka ko twashakaga insinzi ntago barabo no kunganya nacyo byari batwaye twe twashakaga insinzi twabyabaye ngombwa ko dufungura kugira dukine umukino twatake nabyo byaduhiriye tubikora neza tubona insinzi hanyuma muri minota muri iminsi ya nyuma turi kubona baka usa nk'uri kugaruka n'iki kiri kumufasha turi kubona ya muso yawe isa nk'iyagarutse baka nirebanga ko tubona ubusoje sambara gukina nk'uri gusoza amasezerano ibanga rya mbere ni ugukora ugasenga imana nta kindi hanyuma baka ni finali yawe ya mbere y'igikombe cy'amahoro ugiye gukina bivuze iki kuri wowe unatubwire ku masezerano yawe na APR ari ku musozo urongera cyangwa izindi okay ndagukosora ni finali ya kabiri umwaka ushize twakiriye na Kigali okay amasezerano yanjye ndacyafite ariko ni ikipe ishatse kunyongeza yanyongeza hari igihe ntanasohoka n'igihugu ni nyinshi oya mu Rwanda hoya hanze